nabyo nabonye ibyo ngibyo ubwo navuga kucyo nabonye nago nabonye babu ayiramata match turayitsinzwe urebye ariko nabwo ari bi cyane bitewe n'igihe gito yatwaye tumaze dukora abakinyi bitewe n'igihe twaye tumaze turutse nabwo twaye duherukanye dukina tumenyeranye byabanje kutugora urebye ariko abatoza baragerageza ku gutuma tubisubiramo kenshi kenshi ku myitozo yaba muri zi friendly game bari gushaka urebye ni nayo ntego bari gushakisha cyane kugira ngo tubashe kongera tugakina tumenyeranye nkuko nabivuze twari twararuhutse urebye abakinyi kubera COVID-19 twagarutse tumaze 1 week dukorana turi kumwe tumaze 1 week so after 1 week tuba dukoramo endurance tuba dukoramo agility tuba dukoramo ibintu byinshi urebye football gukina kumenyerana na tubikina gakeya so kandi n'igihe urebye federation igihe yaduhaye cyo gukina champion ni gitoya cyane so turagerageza gukoresha icyo gihe gitoya kugira ngo turebe niba byose twabasa kubishyira ku murongo tubashe gukina nkuko twakinaga before ubuyobozi bwa Kiyovu nkuko mubizi kuva na kera ubuyobozi bwa Kiyovu ni ikipe ikomeye urumva ibintu bagusaba always ni intsinzi always from day one up to the last icyo badusaba ni intsinzi n'ubu kuba dutakaza kajimacyo urabyumva ko benshi banabwo bari bwishime ariko icyo navuga nuko ubuyobozi always baba bashaka ko twabaha ibyishimo yaba match amicale yaba match ya championnat so icyo badutumye nuko twakwikalifya nuko twarwanira igikombe tukava matin tukagera kuri final ya well aba fans bara turabakunda uko icyo nabizeza nuko twese nk'abakinyi turababaye on our side ariko aba fans icyo nabizeza nuko turi gukora cyane dufite abatoza beza hari nabandi bakinyi bari badahari urebye ariko bose tumaze kuzura ngo ibikipiruze mwuka ni mwiza kandi football is a process nabwo wabyuka mu gitondo ngo uvuge ngo ibyo utakoze neza uhita ubikora so it's a process ndizera ko aba fans bacu next time on Saturday inshallah ni tubone iyo match tuzabaha ibyishimo murakoze urebye imanchi budufasha ikintu gikomeye cyane ko twakinye na equipe nziza Kiyovu urebye ubu ni itangiriro dufite n'indi match ku cyumweru nayo tuzagerageza twitware neza ariko iyi ngi itweretse ishusho nziza cyane y'ama match ari imbere ni dukomereza aho turi ndakeka ko bizagenda neza cyane urebye ni ikintu kinini cyane gihindutse uko iri ari match ya mbere ariko ingini ya kabiri urebye tumo turagenda tuzamuka mu mikinire yacu match kuri match urebye iyi ngi yari nziza cyane kurusha ya Bugesera ya turabibona uko tugomba gukora cyane kugira ngo tuzakigereho ntabwo twakwirara ngo nuko ngo ekipe ngimeze gutya ngo nuko barunaka bavuze gutya nuko tuzabikora tuziko bitoroshye rero tugomba gushyiramo ingufu kugira ngo tuzagitware ya kuruhande rwanjye meze neza cyane kandi niteguye cyane kuzitwara neza muri no shampiyona kandi ndabyizeye cyane bitewe n'intego ngiye mfite ya twabonye reka kugezeho akantu gato urega yanga igeze ku dedi ya narayireze ubu nayo ndategereje ariko biri mu nzira nziza bizacamo imana nibishaka ya kirango ngo kuzuba wasi naya nago ngiye ndu muislam ya yes ya murako wagishu ki bitego bine kuri bibiri bw'umutekinisi hari cyo uberetse ku rwanda rwa kirisito ya ufite icyo tweretse kuko ni match ya mbere twari dukinye twakinaga n'ikipe yari ifite yari maze gukina indi match nibura hari amakosa yo yari yarakosoye ariko natwe nyuma yuko abakinnyi bamaze igihe kirekire batari mu kazi cyangwa batari mu myitozo dukoze igihe gitoya ariko twashaka gukinisha buri mukinnyi wese kugira ngo nibura turebe urwego buri wese ariho ntabwo icyo twari tugamije akanya yari rezilita twari tugamije kureba urwego rw'abakinnyi nibura batwereke ko twazaza mu makipe abiri mu itsinda turimo ya iminota 15 ya mbere iragora iminota 15 ya nyuma nayo iragora nago kuri condition physique abakinnyi bari bameze neza hazamwe akantu gato ko kurekura nicyo abatoza tubereho ngo tuze kujya gukosora twabibonye tubona ko position umuko bari batangiye babonaga bahagaze neza ariko haje kugenda haba akantu gato ariko tuza kugenda tugakosora kugira ngo nibura turebe uburyo mu makipe 8 tuzazamwo tukaba twashaka igikombe nagari bonane wenyine habaga mu icyuho
ari bona na rivensa kwegera saba wabonaga bamwegera ariko bitari ya samples cyangwa bitari uko twabishakaga nicyo ro tugiye dufite imyitozo ejo cyangwa ejo bundi kugira ngo dukosore indi match dufite aba muri weekend cyakwa kabiri indi izo match nibura natwe turi amakosa yagiye akorwa tuyakosore tubashe kwitegura match tuzabanza ya mbere ya Rutsiro daboro dukurikije igice cy'ambere uko cyagenze nibura buryo ikipe narase ko tubonye amakazi yagera muri atatane meza yo gutsinda kugira ngo nibura tuye dufite natwe ibitego bitanu ariko nago chance yabayeho ngo tubitsinde ari nacyo rero mvuga ko tubyishimira kuba nibura twabonye ibyo bitego bibiri hakaba habayeho no kurata andi maokazio nk'atatu kugira ngo urate okazio n'ukuba wagerageje kugera imbere y'izamu ni ikintu rero cyo kwishimira igisigaye je n'ukubwira abayovu ko tubijeje ko tuzabageza mu kumwanya mwiza tuzaba mu makipe abiri tuzasohokamo ni tuzi yo tuzasohokanamo nayo tuzasohoka muri aya abiri tuzaza mu makipe umunani kandi turabayizeza ko tuzabageza kure ku gikombe nabyo nabonye ibyo ngibyo ubwo navuga kucyo nabonye nago nabonye babuwaII Ramata ushobora kuba utanyumvise neza nakubwiye ko kote fizike batari hasi kote fizike bameze neza ikintu tugiye gukosora mu kibuga ni uguhagarara kuko habagamo gap hagati ya median na attack icyo nicyo tugiye gukosora ariko kote ya fizike abakinnyi bari bameze neza turaza kongera nagari asampursa turaza kongera fizike turaza kongera guhagarara mu kibuga ariko abakinnyi bari bameze neza nta kibazo cyari gihari murakoze namwe ni machi iduhaye imaze nziza ni machi nibaza yuko iduhaye icyizere kuko uravye machi twakinye na Bugesera ukarabana machi dukinye no munsi urabona yuko hari ikintu ciyongeye ko kandi ikindi kintu no gutsinda ibitego bine bitanga icyizere ku bakinyi bakabona ko ibintu byose bishoboka urabona ko twagerageje gukinana n'abakinyi bose kugira turabe nivo bafise umusaruro boduha mu kibuga kugira tubandanye du prepara champion nibaza rero kuri jewe ni match yangyoheye cyane kubona dushoboye gukina uko twakinye hama tugashobora no gutsinda ibitego bine uravuze ngo ni match ya kabiri kuri match ya Bugesera n'iki kitagize neza para urabona yuko kuri match ya Bugesera abakinyi ni nibubahuka cyane warabona ko bagifite ubwoba bwo kugenda ku igori bwo gushaka kugira ama difference nico kintu no vuga uno munsi wabona ko cyahindutse urabona ko abantu bafata risk no kuvuga muri terme iri technique prise de risk niyo uno munsi twashoboye kugira twashaka gukina ibintu simple biri sur ariko ata risk ihari rero uno munsi twashoboye kugerageza gukina turafata ma risk hama urabona ko vyaduhiriye tukagira pressing tukarecupera umupira hama tugashobora gutsinda n'igitego ukije mikino iri mubaze gukina automatisme igeze ku cye kigero ya ekipe yawe harakwitindiza ya gushampiyona sinovuga ko automatique iri hejuru cyane cyangwa iri kuri 100% urabona yaba dufise igihe twakinya ama match menshi ariko novuga ko biriko biraza novuga ko biriko biraza uracyabona ko hari ha madeshe technique akiri mu bakinyi hari ibintu byinshi dufite cyo gukora ariko tuzoza turabikosora suivant ama match tugiye gukina dusigaje match imwe ya amical hama tuca twinjira muri championnat nibaza yuko muri rusangi tuzobandanya dukora muri situation turimo turabe yuko dushobora gushika muri championnat tumeze neza icyo kwishimira ni iki ku ruhande rwa police urabona ari icyo sigaje kongera muri effectif ya ufite uravye kuri niveau ya intensité urabona ko mu gice cya mbere intensité ari hejuru wabona yuko abakinyi twari turi aggressive tugashika ku bantu cyo ni kintu no kwishimira ubu nukongera gukora cyane tugabanye no kuvuga ama déchets technique ko twatakaje umupira twatakaje imipira myinshi nta mipira batwatse ni mipira twagiye turatakaza ariko byose bizana igihe umukinyi ariko arakina twamaze igihe kinini y'abakinyi batariko barakina ni ibintu byumvikana no kubumva no vuga yuko muri rusangi
uravye ngene twakinye no munsi ko twokwishimira kuri intensité dufise hama na techniquement na tactiquement tukongera imbaraga kugira tuzobe turi top kuri match tuzokina za champion. Merci coach. Murakoze na